Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe nshuti bakunze ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi kwa kabiri tariki 16 ukwezi ni kwa kane umwaka ni 2024. Nana urabimenye. Eh, je n'arrive pas anniversaire niyo mpamvu. Ejo afite anniversaire. Eh, mpamvu nyamuca yandiye. Kugira ngo ndasoma. Ria teo kubona yambaye fimerero nagashya. Ni nyamuca. Nyamuca yamukocho yisho. Nyamuca iruka kundya kera. Muri Kongo, ibi nyamuca ivuye muri Kongo ni nzarenda. Inyamuca y'inzarenda uko ikaze. Yandiye kabisa. Akaraguhamije. Yankubise mu jisho. Nibyo gutya. Hari mu mama abaduteza amatwi rero batagira ngo nandi maferi na nibwo gwanoze mbona muri comment bande muri comment usaza rero ko yadukanye fimera nandi mahitamo nari mfite kandi akazi ni kazi buriya hari mu mama yaratuye mu byayi hirya iriya w'umudivantiste yararyamye nyamuce munyura mu jisho iragenda muzuru mu mama yararwaye hafi gupfa. Il y a staff ni dash. Nacho. Twinjire muri update. Reka twinjire indaho. Imbere na mbere katumanze hari umuntu adukosoye ngo kare tugeze kuvuga yuko territoire ya Rucyo ingana n'u Rwanda. Oya, ahubwo Nord Kivu. Muri ya province ya Nord Kivu ingana n'u Rwanda, iruta u Rwanda gato. Wari kare niyo nini muri Nord Kivu nayo iri hafi kungana n'u Rwanda. C'est normal. Ariko bombo c'est normal gusa yatubwiye ko territoire ya Rucyo rishobora kuhingana n'intara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Kayo ngoko. Maigre menu. Hey. Yes. Teo. Ubwo twakoraga ikiganiro mu gitondo twavugaga ku mujyi wa Goma niho tuzadutangiriraho. Naya masaha tuvuga mu kanya saa 8 n'igice. Aba yamateka. Abaye agatendo. Tuvuga bazarenda buri munsi. Ku manywa y'ihanga. Ariko ujya wibuka ikiganiro twakoze mu kwezi kwa mu mwaka ushize, mu kwezi kwa gatanu. Kwa gatanu twa karindwi n'atari kwa munani. Yes. Tuvuga ngo murishimira bazarenda kwa bahayimbura. Ariko muzicuza. Umwaka ushize wari ubuhanuzi twarabahanuriraga. Twarabahanuriye. Ibyo twavuze hafi byose biragenda bisohora. Twarabwiye tuti ubundi hari uduce tutabamo amahane muri Masisi ntuzagere ngo Rucuru nta bazarenda benshi baba babonetsemo wenda hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati wenda Muventura yafashe imbere ibyo bitaraba ariko bagombaga no kuba batoroka wenda bakagira gute ndetse za Nyanzane niba zifashije mu ndi n'iki byose ubundi hari uduce tubaho kuva na kera mu gihe cya Magrive. Twagiraga amahane tukagira bamagirive. Iyo ufashe uduce two bita za muheto aho ngaho ewa niyo iwaba bamayanga aho ngaho yego urumva ari we wasaga nk'ayobora ibitero bya Magrive na Barugayi ukaza ahantu bita buriya bira bice by'ingungu ariko usa nk'ugana mu Rubaye naho nuko yes urumva ugafata kibabi nabo nuko n'abantu kuva na kera bageraga amahane ugafata kinigi nayo nuko urumva ariko iyo ufashe aho bitazabuguri buguri nayo za mu mbere premier ugafata aho bitazagashebere niba abantu uretse umuryango umwe n'umwe buriya nazagahanga hirya baje kuba babinyuma baje kuba babinyuma ariko muri biriya bice navuze haruguru ariko za Gitovu za Kabaya za ariya kwa barwa hagati ni he za Ruvunda wasangaga ari abantu bataba nabi uretse abantu bita kuburamo kuburamo danje kuburamo babaga nabi akaba n'umugabo witaga bitegetse imana yabagana ariko ugeze za Kagusa ntago byari cyane baje guhinduka nyuma
bitewe n'izi politike z'ubugome ariko wagera za bihambwe za mema wagera ari za murera hungwe wagera za gatarisi cyane za bidegede kwa za kaniro ntago byari cyane buriya bagira ukuntu bagabana n'abahunde abahutu n'abatutsi barafite ukuntu bagabana n'abahunde barafite ibice byabo reka duhere isake ubundi isake ikamuronza ujyo mu mateka y'u Rwanda ari umwami umwami wuhe wavukiye ikamuronza no mwami yabayeho mu 1900 ababi aba baraza kudukosora ariko no mwami babayeho mu 1700 na no moto eh umwami w'u Rwanda gari ubutaka bw'u Rwanda kera za kamuronza mbere y'ubukoroni za kamuronza urumva none kuvuga ngo hariya ubundi kamuronza ni isake birabice kuva isake ukacurika ku mazi ugakomezwa gera za Minova na gace kabahunde ukongera ukazamo kujya za mushaki ukagera ahantu bita ku makafe kugaruka na gace kabahunde urumva none wagera za mushaki ugatangira gufata abavuga ururimi rw'ikinyarwanda abatu n'abatutsi nanone kuri side ijya kirorirwe nduvuga ngo hariya hejuru za kabati karenga za kimoka hariya habaga abatutsi bari bamaze imyaka igera kuri 400 tekereza na imyaka 400 500 none ukagenda ukagera za kiro ari ukagera za hariya kuri petit masses ugakomeza ukongera guhura n'abahunde utangiye kicanga ako bagenda bavanga bagaruka rucuru yose abandi ndi bayijemo nyuma ubundi hari abahunde gace kamwe kandi abenshi ari abavuga ikinyarwanda n'abanyarwanda b'abakongomani hari umuntu wangose yarambwa mujye muvuga n'abanyarwanda b'abakongomani n'ubundi nibyo urumva reka ntawe twabihungira kubwirwa uvuga u Rwanda hariya n'ubundi bwari ubutaka bw'u Rwanda yes Nese umpakane ko ntavukiye muri Kongo. Wowe buze ko ariko ndi mu Rwanda. Wowe ko bavuga ngo Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa. Yes. Noneho bivitanye amateka n'aba Kongo. Twari kubahunda. Ugakomeza. Noneho ugeze hejuru mu Gasake. Hejuru ya mesu muri mu misozi hano muri ukundeba manza azi. Urumva hejuru ya za Minova ugeze mu Gasake na utangira kwataka iki avuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ugakomeza ukagenda ukagera za Rwangara za Murambo ukagenda Ngungu ukagenda ukagera za Humure mu bisuzu ukamanuka za Rubaya ukagera gute kugera hantu bita imahanga urumva ukongera ukagaruka uwo mucyamo ukongera ukagaruka ugera aho ngaho za Gatare za Rushebeli unyuze kwa so bukwe se kwa data bukwe ntago nahanyuse ntago ntabwo nasiga ntavuze urumva za Matanda za Ehose urumva za Gitovu za Buguri ukamanuka kuri Cyangunga kera nabaga nashaka gukaraba ngiye kurya narangiza bambwira ngo ngwino karabe nakarabye mu mugezi wa Cyangunga nakarabye muri Cyangunga kubera imbeho none rero nduvuga ngo uragenda noneho ugakata za muheto za Ehose usangagamo umuhunde umwe ku banyarwanda 9 ni 10 umunyarwanda ari 9 umuhunde ari umwe noneho bagatangirirana bita ikaringa ikaringa bitaga kwa bigiri muri abita ngo kwa bihili bakabihindura kandi ari bigiri imana muri abahunde bitwa amazina y'amanyarwanda kuko bivugwa yuko bari abanyarwanda ubwo ukomva ikigoyi n'igihunde niko kimeze abahunde benshi ngo abamo basinga yarubizi noneho umutware wabo ngenda nabyishimira abantu bose bafitanye amasano umutware wabo yitwaga Karinda yes Karinda si ikinyarwanda n'umbona n'abanyarwanda bitwa bakari yego noneho nabashi bafite amazina menshi y'abanyarwanda ba ntaganda nanjye papa yitwa ntaganda babyamungu iby'imana urumva so bakagenda noneho bakongera guhura ari abahundi bakamere usa hafi ya masikuri territoire
noneho zarwashi n'abahunde ukamanuka za mutiri rwashi nagiye kure uhere karinga ukamanuka imutiri ukamanuka amasiku zone ukamanuka ukagera rwashi noneho iyo ugeze rwashi mahanga bari bavanze ukonyera ugacuri kukajya nyabyondo abahunde gusa abanyarwanda bari bariyo baba kongomani bari bake noneho ukagera warikare ugahura n'abanyanga bakivanga abahunde n'iki n'abanyanga urumva yuko muri kari ya gace rero kuhora bazana intambara za buri gihe mu byukuri n'abantu bagiye babana yes n'abantu bagiye babana sinibuka neza ajye kaduhereye kuki twaduhereye kubaza rendo aho bavuye tangira kumbwira ko ari ahantu bagiye n'ubundi bakuraga hari bumwe abantu yego bagira amanyanga n'imitima mi yego abahunde rero buriya nta manyanga bagiraga ariko bo biyumvagamo ko ari abatware b'abandi bantu bose yes urumva noneho mu gihe cy'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri na rimwe na kabiri Theo tukiri mu bubi bwa impamvu abahunde babaye babi mu by'ukuri twihuse byatewe no muri iyo myaka Magrivi itewe inkunga n'u Rwanda rw'icyo gihe rwari ruyobowe na Perezida Habyarimana batera inkunga Magrivi Magrivi irakugendera ikora iturufu yo kubanza gutesha umutwe abahunde babwira abatutsi kubiyenzaho kugira ngo bajyane gutesha umutwe abahunde abatutsi baravuga bati no nta mpamvu yo kujya gutesha umutwe abahunde turapfa iki nabo atoki namwe muri abanze babafatanya n'iki n'abahunde abahunde nabo bashyiraho imitwe ya autodefense ariyo ya mayimayi babwira bati ntabwo twabaho gutyo reka twirwaneho nuko nguko babaye babiri nuko ubugome bwavutse mu bice bitandukanye so reka twinjire muri update icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ikindi gana iduka Samsung 250 irubavu twahageze ku munsi w'ejo nibwo tuzafungura abazaza rero ku munsi wa mbere telefone yagura 150,000 izaba yamanutse yagura 100,000 izaba yamanutse ndetse n'ibindi bitandukanye iduka rya Samsung 250 riri hariya iruhande rw'ivuriro ryo kwa Kanimba kuri etage yuzuye nshyashya iruhande rwa arete kwa Rujende uzabona etage iruhande amfasi y'ivuriro ryo kwa Kanimba niho bafunguye ikindi gana ivuriro Prime Herbal Clinic urahasanga imiti itandukanye ishobora kukuvura za ndwara zananiranye harimo diabete harimo za infection harimo za prostate harimo n'ibindi byinshi iri vuriro riri hariya ku muhanda w'amakoro cyangwa se ku muhanda w'amadepo kuri arete hari nimwe ni hakurya ya etage ushobora kubahamagara kuri 0788905576 cyangwa se waburi muhanga kongera akamenyetso ko guteranya 250 ni ukuvuga ngo rero urasanga muganga Damas rwose arakuvura arasobanutse kandi urubuga remittance.com asigaye wigurire airtime uri muri Amerika ugurirwa uri i Kigali ubu nanjye ndahamagara uwo bita Shirika niyo nkuru ubwira ati rwose ngurira ka airtime ukoresheje smartphone yawe uri i Washington DC cyangwa Chicago cyangwa uri Dallas ushobora kugura umuntu uri mu Rwanda umuriro ukamwishyurira imisoro n'amahoro ukaba wamugurira buri kintu cyose kijyanye na abonema Star Time wibereye muri Amerika ukamugurira ari mu Rwanda reka dukomeze rero na update update zacu reka tuzihere nyiragongo nta kibazo kiriyo ntacyo namba reka tugende tugere irucu nta kibazo kiriyo abe namba tugere Masisi habaye imirwano imirwano yabaye isake imirwano abazarendu biyenje kuri M23 mu masaha y'urukerera saa kumi M23 ikintu yakoze n'icyabwiye ati okay murakaza mboga zizanye barabazingiya barabaguta barabarasa kuva saa tatu saa mbiri ambulance ziri kutwara imirambo n'inkomere
bava isake babazana igoma umuzarendo ntaje agenda muri ambulance yo yakomeretse cyangwa yapfuye bo babazana kuri moto abasirikari bakuru nibo bazana muki muri ambulance bakomeretse cyangwa bapfuye so ambulance zatunze nebyiri zatundaga zigenda zisubirayo ama moto yo ntiwabara basigaye bita ngo babajyanye ntambike urumva so ni gutyo byagenze ahandi twari babwiye mu gitondo amasasu yavuze cyane ariko kuri aya manywa nizanyenyeri Minova haguye amabombi nejo haguye andi mabombi nuvuga ngo muri kari agace nuko byiriwe nta mirwano ihambaye imwe ya danje yahabaye uretse isake niho habaye imirwano ikomeye cyane gusa icyo bituma FARDC yahuriye n'uruva gusenya n'umuzalendo mu FDLR no Murundi bakubiswe nkuko bisanzwe iteka ryose barakubita turimo turihuta wajya muri site ya muri site reka duhere kuri iyi nkuru yuko General Masunzu Mukanya isa 8 aseseka igoma ahita afata indege imwerekeza ibukavu yaje gutegwa na Rugabisha aho ngo bagiye gukorana inama muri iri joro n'abandi bameze nkabo iyo nama ikabigamije ngo kuzareba uburyo ngo bakumira Kivu y'Amajyepfo M23 ngo itazayigeramo ndetse no gusenya twirwaneho mu Burundi Kiliziya Gatolika bamaganye ubutegetsi bwa Ndayishimiye buvuga ko yica abantu rubozo n'abandi bakaburirwa irengero ni mu nama yabahuje uyu munsi yavuyemo iyo myanzura uyu munsi gusa bamwe mu barunda benshi bishimiye icyo cyemezo muri update tuse nabagaruka kigoma gato kugira ngo abantu bajumve neza n'abantu bateye kuri mire ni duka rifatanye n'inzu ya mire baraterwa hari abasirikare hari abapolisi ariki banyagaza smartphone bari bitwaje intwaro barangije baragenda nta muntu n'umwe iruhande rwa mire abaturage rero baratabaza bari mare muri goma rero bagerageze kuri uyu munsi mu gitondo abasore barimo abasirikare n'abasivile 8 b'abanyamurenge mu mujyi wa Bukavu bafashwe bahise berekezwa muri gereza muri prison bari guhatwa ibibazo bivugwa ko ngo babasanze ku kibanza cha General Mustafa Nyakwigendera banafashamo muri umunawe w'umajoro babajyanye gusa icyo babafatiye harimo n'abarundi harimo n'abayinjiniyeri b'abarundi bo mu bwoko bw'abatutsi bose bafashwe ngo naba M23 bari kubaka aho ngaho hari inkuru imaze iminsi icicikana ivuga ko Lambert Mende wigeze kuba ministre wa communication yitabye Imana aya makuru turacaye gukurikirana nabi nasigaye bivugwa ariko benshi bahamya ko buze ku cyumweru gushize bari bavuze ko yitabye Imana bahamya ko iyi nkuru ngo itarabayo neza hanyuma Union Européenne yasabye impande zihanganye gushikirana ariko iki cyemezo ntabwo Kongo yacyakiriye neza bari kuyituka bavuga ngo bazigaragambye ahubwo babireke hari Furuguta ni honorable Furuguta uherutse gutorwa yari député provincial we yabaye député national umustari gutyo ugira ibintu bye bisasi yavuze ko baraye mu nama iri joro yamenye abasirikare ndetse harimo na vice president vice ministre w'ingabo baraye mu nama ngo byamunaniye kwihanganira kubika ibanga bafashe imyanzuro ngo nyuma yo kureba ikibazo ko giteye imiterere y'ikibazo ngo ni M23 yari yateguye iriya myigaragambyo gikoresheje abantu ngo bigaragambye ngo bagere ku mupaka ngo n'abandi bahite bagera ngo gisenyi ngo bambuke ngo ari kivunge ngo binjire mu mujyi wa Goma baze ku wo gufata umujyi wa Goma ngo yiyemye abo baturage ubu nta gitangaza kirimo uyu nguyu we yabani manipire ramutekere ibyo aje kuvuga ariko nanone yivuga nk'umugabo kamembe ashaka ibintu biri kumvenga ngiyo kicho gitekerezo urumva ariko mvenga mayi ku muntu w'umudepute batowe n'abaturage nabitekerejeho umwanya munini ndetse banamukritisiye nane cyazamarira abaturage ho ngo ya umwana w'imyaka 13 yari ahari foreign yaba general muri kankokoro ikinshasa kiwewe rero baramuhagurikije bati yazanye umukozi w'Imana ugiye kubabwira gahunda y'igihugu umwana araguruka rero hano ati muciriwe yiteka murapfuye mwese urumva ngo ndetse n'umukuru w'igihugu aragakurura agashyira ku ruhande
ibi rero bya byazamuye amarangamutima y'abakongomani benshi avuga bati ariko ibi ni ibiki ibi bintu byo kuja mu bapfumu no kuzana ibitangaza ibi nibyo bizafata igihe none bikavugwa n'umukuru umugabo mukuru w'ingabo mu gihugu hanyuma rero ni ibiganiro n'abazarendo bya byasojwe Kinshasa na Tshisekedi yabijeje ibintu byinshi cyane harimo ngo kubaha demiapu harimo kubaha anere harimo ngo no kubabwira ko nibafata no rukivu nibo bazava mu ba guverineri na ba meya b'umujyi wa Goma ibiki byose ati mwebwe gusa mugende mukora akazi indege yabazanye mu kanya ndayibonye mu kanya kanya ya gisirikare binavugwa ko bishobora kuba bifitanye isano n'imirwano yo imirwano yabere isake kuko bahise bataka bahise bishima aravuga ati none reka twatake turebe yuko ariko none icyo bahaboneye ko kuva saa mbiri bazana imirambo n'inkomere byahagaze sasa ya ibeni haturaguwe imirambo 18 uyu munsi batazi igihe yapfiriye ibeni rero ntiyakivugwa ariko noneho batoboye baravuga ngo amafaranga akoreshwa na ADF naru kuko bari abaturage barabasakirifiye barabatanze ahabwa uwahoze ari guverineri wa Nord Kivu Julien Paluku kuni bacishwamo bakagabana nabanzangi nabandi ni amakuru maze kwakira kandi ibyo bintu bimaze imyaka hafi 5-6 bivugwa ntibijya bikorwa uzumve ko ari declaration ituruka hari icyo gihe rero nawe aradistribute abaturage rero baraguzwe isirebera hanyuma dusoreze kuri inkuru ko bamwe mu bayobozi bakuru bo muri mwishaka rya UDPS IDPS ya perezida ku butegetsi biyunze na nanga iki irucuru twaze tubona mfite ama video hano bari mu mishikira wayabonye ama video wayabonye araho nigeze kubona ibisa na foto uretse nkereke numva bayanyoherereje dore ngaba urumva dore ngaba irucuru bakoranye inama n'abanyamakuru barimo n'umugore yego numéro 00147 du samedi 6 janvier 2024. Nous, membres de la diaspora congolaise, contributeurs de près de 13% au budget national et donc représentant un poids politique non négligeable, sommes très préoccupés par l'évolution incertaine de la situation au pays à la suite des élections chaotiques et frauduleuses organisées par M. Félix Tshilombo, président sortant, en violation des dispositions constitutionnelles et des lois organiques liées à l'organisation d'élections transparentes, libres et apaisées. M. Tshilombo, ayant fondé sa campagne électorale sur la xénophobie, le tribalisme et la démagogie, il constitue un sérieux danger pour l'intégrité territoriale, la cohésion nationale, le progrès économique et social de notre pays. En effet, en vue d'instaurer une nouvelle dictature, M. Tshilombo a forcé sa réélection en imposant les hommes de sa tribu à la tête de toutes les institutions en charge des élections. M. Tshilombo a dévoilé son intention d'utiliser ce mandat frauduleux pour se pérenniser au pouvoir en abrogeant les limites constitutionnelles relatives au mandat présidentiel. Nous allons lutter farouchement contre cette tentative par tous les moyens nécessaires. Le leadership de la diaspora congolaise, LDC, exige l'annulation pure et simple des résultats des dernières élections et la mise sur pied de structures de transition respectueuses de tous les engagements pris au niveau tant national qu'international afin de remettre le pays sur les rails de la démocratie que M. Tshilombo vient de mettre en péril par son incompétence notoire et sa carence de leadership au sommet d'un pays stratégique comme le nôtre. Le leadership de la diaspora congolaise, LDC, dans sa totalité comprenant
les membres appartenant à toutes les provinces de la République adhèrent à l'Alliance Fleuve-Congo, AFC. Le FDC invite toutes les forces du progrès, y compris celles de l'intérieur du pays, à joindre l'AFC pour que, ensemble, nous appliquions l'article 64 de la Constitution et fassions finalement aboutir la lutte pour l'établissement d'un réel état de droit démocratique en République démocratique du Congo. Merci. Umurirwiye kwa avuze ibintu bibiri bikomeye cyane. Icya mbere avuze ko ari diaspora n'abakongomani bose mu province yose batuye mu mahanga bahuriye hamwe na AFC babanjije gutanga pole bavuga ko bifatanyije n'abakongomani bose mu kababaro barimo k'imiyoborere mibi ka perezida mubi utarigeze utorwa uyoboresha igitugu uyoboresha ikene wabo uyoboresha kwica no gufunga wicisha abakongomani inzara udafite ubutegetsi buhamye utagira guverinema warane gushyira kira kitu ati hagati aho ngaho turahamagara abakongomani bose kwamagana ubwo butegetsi n'imbaraga zacu zose n'imitima wacu wose kugira ngo dushireho ubutegetsi buhureho na bose ubutegetsi butarimo amacakubiri ubutegetsi butarimo guheza bamwe ngo naba itranje nabashitsi nibindi byinshi yakomeje kuvuga turamagana guhera uyu munsi twebwe ntago turekonesa ntabwo twemera ubwo butegetsi ko buriho kuko ntibwigeze butorwa ahamagarira abanyekongo bose icyakabiri duhamagarira abanyekongo bose ubwamagana ikindi cyakabiri yavuze twebwe aba diaspora bari hanze kuva uyu munsi turabahamagaye mwebwe abanyekongo tuniyemeje ko tugiye gufatanya na AFC kuko ufite umurongo mwiza umurongo wo gucungura abakongomani kandi turakangurira mwese abari mu maprovinsi yose nimuze twifatanye maze twirukane kandi dukoreho iriya ngoma y'igitugu bitabaye ibyo turashira twese uyu mugabo ni yitwa nde yitwa Wilonja yavuye muri Canada yavuye muri Canada ok Wilonja yes ni umubembe ababembe nibo bagira ba Wilonja ya yarahagarariye IDPS muri Canada akaba yamaze kugera mu mujyi wa Rucuru mu by'ukuri umujyi ucumbikiyemo abanyapolitike ba AFC kugeza amagingo aya ngaya rero akaba ari Rucuru ari kumwe n'abandi yazanye nabo twasoza ariko sinagira ntavuze iyi nkuru ivuye Shabunda Shabunda ngo abarega batuyeyo ibi ni ugukubitwa n'iki narakubitswa atewe n'ibyo bamuciye no kuboko ni ukuvuga ko numu umurega ukekwa ko yaba avuga nabi irire iyi ngo ntabwo dushaka kumwifatanya n'abavuga mu kinyarwanda ngo nabashe niko bavuze kuko umurega uzibesha nta kindi azahanishwa no gucibwa amaboko kugirwa nk'iyatari sinasoza ntavuze inkuru mbonye hano ngo abantu benshi muri Kigali barya zingaro y'ingurube izi nyama tuzaba tuzirya ni kugishye singiye katuzayigaruke ejo mu makuru abantu z'ingurube baba tutabicizo none zingaro z'ingurube ko mbona uretse wumve mu bice by'imirenge ahubwo dorindi cyo Kigali koloneli y'ibyo ingurube why is katanya marabanza koloneli y'ingurube anani urugamba afata ingurube ayishyira kuri moto ari igurukira yaragiye ibyo kwirira kabe ya reka dusoze naho ubutaha icyo usabwa ni ukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi te wakoze merci bien Imana iguhe umugisha amen.